Witwande? Ya mazina yanjye ni Shirambere Jean Claude. Nkaba nigasinya sigisiyege. Murabona namwe abantu mwese murangamura hano ibyabaye hari inyuma. Amashuri yasakambutse twaba turi kurwana no gutabara abanyeshuri tubakuramo. None uko bitekereza yasakambuwe ni iki? Uko mbitekereza imvura ije ari nyinshi ikabije cyane. Batiri ukwana gakwize mu buryo bwawe bwateganyijwe ko tukavuyemo mu buryo bwo gutabara abanyeshuri kugira ngo tubakure mu mashuri yabo tubashyikiriza mu mashuri atasimbutse. None se hari amashuri uko bireba yigagamo abanyeshuri cyangwa yari stock n'abanyeshuri bari barimo? Hari harimo abanyeshuri kuva murabona ko hari amashuri bifo kuzamukana za pisiri wose murabona ko yasikambutse mu buryo butangaje. None se hari amashuri hari abanyeshuri bari barimo biga cyangwa bari bari hanze? Abanyeshuri bari barimo ko cyari igihe cy'amasomo nyine barimo bariga n'abatica bari barimo. None se nta banyeshuri bari barimo bagiye he mwabatabaye cyangwa baguyemo hariya? Abanyeshuri bari barimo twabakuye hano mu mashuri yabo tuberekeza ku biro by'umukuru w'ikigo cyangwa uhagarariye ikigo. Nta munyeshuri wabigendeyemo cyangwa bose bavuyemo amahoro? Nta munyeshuri n'umwe wagize ubigenderamo. Urakoze uwo muco mwiza wo gutabara muzawukomeze ubwo nta munyeshuri wabiguyemo nta mahoro. Urakoze nawe usigara amahoro.